Ariko se kubera icyo wafashe igikombe cyanjye, nawe ujya ungora akira. Ariko se igikombe kiri imbere yanjye kandi urakijyana. Mama, urabona Gadi, igihe cyose uba ushaka kunyiyenza. Mbese ntugasanze imbere yanjye? Nkasanze imbere yawe se? Mama sinjye yari yagashirimo rata, mama. Agera. Sinjye asa noneho ko afite umushinga. Si mama, urahora undakariye, ubwo uragarukiriza. Ntabwo watekereza ko maze no gukura, uzajya wifuza guhora umpitiramo. Ubwo mu by'ukuri ntiwagerageza byibuze ngo unashyiremo n'imiyaga? Mbese aho byabereye ibigoryi, miyaga se ni imiki? Igihe nakubwiriye, ariko ubwo uramuka bw'umukundira iki? Natwe se? Ukabwo utazi no kwigurira n'umwenda. Ese ubundi ga nagiye wumva mama, uzamenya ryari ko abana b'abakene n'abana b'abakire, umukene ashakana n'umukene, umukire agashakana n'umukire? Mumanze mu Ibyo mama akubwiye. Nawe ceceka. Ntabwo umusabye igitekerezo kuri uyu munota. Kandi mama, mu by'ukuri nawe ntabwo nagwase kumukunda. Niba udashaka kumukunda, mwihorere, kuko nta bwumvikane kuri iyo ngingo. Duhora dupfa ubusa, dupfa ubusa. Niba mukunda kwa nijye mukunda, mufite ikibazo. Njye simukunda, noneho ndamwanga, nta nubwo muteze ku bana kiriho munsi wanshyize hariya mu butaka uzamuzane. Basi. Ariko umwanya nkiriho. Basi wampaye nanjye nkashiramo icyayi se? Buri wese nk'umugana. Ngaho zana hano nirire, ntacyo. Aho babere bipfa bana bubu we. Mama, ni ukuri kandi rero ujya uzana ubwumvikane buke mu muryango. Nk'ubu ngubu urukundo ukiri iki? Kuba mukunda ntacyo bikurebaho, si wowe uzamutunga, ariko byakubanye ikibazo, sinzi iherezo ryawe. Ubundi ntibakuroze biba muzima koko. Mama, mumwangira ko ari umukene gusa tu, kuba ari umukene cyo mumwicirana ukumva ko umukeneye aragapfa arakagira gute, ibyo bizagwiza kuki? Umva, sinenda kubana nawe, nta nubwo ateze kuba umukazana. Okay, ngaho basi murye ni breakfast yanyu, si ibi ngibi ntabwo nabivamo. Siga. Genda ubu awa. Nawe uragiye se? Nawe uramukurikira urugendo ruhire ubu. Karame mama, ihangane bigiye gushya, harabura gato gato. Gira vuba ntakerewe we. Yihanganira gato, ndaje. Ibyo nabyo wowe witegure gusa. Warangije koga? Narangije. Yego ko Mana yanjye, nawe si ukoga vuba. Niwe wanyereje. Barabambwiye buriya ngo abamama rero ni mwebwe mujya mwoga vuba, naho twebwe dutinda muri dushe. Narizi ngo uracyariyo. Yego mama. Ese kuko ryapfa kandi hari ibiryo bakubayije, mushiki wawe yatetse? Kuri iki masi kandi habaye iki? Ariko se ubundi ibyo biryo byuba birya umuntu yashira kuryoha koko? Kutwaye iki se kandi? Eh? Aha. Cyangwa uvuye kwa rya shyano ryawe? Munyumvire kandi, iryo shyano se kandi urizanye ute? Ibintu by'amashyano buri munsi, amashyano, nta mahoro mu rugo, amashyano, amashyano, njya amashyano yawe sinzahava. Noneho uvuye kwa mugore wawe, kambivuge neza, harya yitwa nde? Yitwa Kanyozi nde harya? Ninde? Ako se Ninde? mama. Yitwa Aneti mama. Oh, yego da, ngo ni Anete. Oya, none se mama, ni ukuri kw'Imana, ubwo umuhora iki? Kuba ntashye nka ryapo ni ikibazo? Emwe. Sinkubujije, nushake. Oya mama, wenda si ikibazo kuryaba, nise ubundi bwo uwarya ibyo biryo koko byarenga aha, ko numva mwavuze umunsi ku wundi ni ikibazo, ni uko ntashye njya mu kazi ngaruka muramvuga Anete akoze kariya kakobwa. Ariko ubundi uriya mukobwa ntabwo yakuroze mu by'ukuri? Akoze mama. Dushyire no mu nyurabwenge. No, nawe w'umukristo. Ntabwo yakuroze? Nawe w'umukristo wizera ibyo birozi? Nkaho wakagiye ku mavi. Amavi? Usenge. Nsenga? None se- Nsengera nde? Usengera ibibazo biri muri uru rugo. Nta bibazo biri muri uru No, rugo. mama, Ibibazo niwo dufite bizana. Niwo dufite bizana. ibibazo byinshi, kuko niba tuzahora duterana amagambo gutyo, none se gute Satani atatashyemo? Ahubwo Satani yatashyemo, nta mahitamo dufite uretse kwegera Imana gusa. Wowe ku mavi tugasenga. uzakora amahitamo. Mama. Ibyo kunzanira bakazana Ariko ma. Mama, ni ukuri Imana, ibintu byamaze Imana mu nzu ntabwo mbizi ngewe. Mama. Ndakumva. Mwafashije zino nduru tukazireka mu rugo rwacu, urugo rwacu ko rwabagamo amahoro. Kubera iki dusigaye duhora mu bintu by'imyiryane? Ni umusaza wawe. None se ma ngaho. Mubuze areke uriya mukobwa, urebe ko amahoro adataha mu rwa Gasabo rwose. Mbabarira basi mvuge ijambo rimwe. Ngaho uvuga, ndakumva. Urabizi ko njya ngushyigikira, ariko si ubukweri ibintu uvanze urabona bihuye? Vanze iki? Ikitavangika se ni iki? Ngaho ntiwanyemere se ngo nkubwire, mama? Ngaho vuga. Bro yanze kurya, ubu se ko yiriwe ku kazi tuzi yariye he? Ni gute uzanye Aneti ukamuzana mu biryo koko? Mama, urabona ko yari None mubajije nabi. Utarimo urabangamira musaza wanjye? Ako ubundi ubona ataramuroze? Ngaho nawe mbwira, nawe urareba ubona ataramuroze? Ariko mama, uriya mwana w'imyaka ingahe koko niwe ugiye gushamo amarozi? Amarozi wenda urayazi ko urashaje, none se uriya mwana w'imyaka ingahe ugiye gushamo amarozi, ubwo iherezo ni hehe? Njyewe No ibintu mama, ni umwana Ko ubundi mutoya. wamukundiye, mbabarira umbwire ikintu kizima wamukundiye, mbwira, ndi nyoko, mbwira, ninumva gishoboka Bro, nzagushigikira. Wambabarira ugaceceka ukareka gutongana na mama, mbabarira. Tarakana ko karigira ntuzi. Ariko se ma, ntacyo bimaze pe, ntacyo bimaze, kandi gahoro gahoro hari igihe azabyumva, ariko ku Nambwira ikintu yamukundiye, yamukundiye iki? Manga. Uburebure afite? Ararushye. Ubu cyangwa wamukundiye ubugufi afite? Ah? Ari aho rungano utya i urujya ureba, ariko ujya ureba ukuntu areshya igipfundikizo cy'ijerekani. Ariko We. mama, uriya mwana sindabona umuntu umurusha umuco mwiza mu ikaritsiye y'iwacu. Nagerageje ndenga karitsiye njya hirya ndebe ko hari abandi mwazakunda, shwi, umutima wantegetse Buriya buvumo. gukunda Buriya buvumo Annette. nibwo wahisemo? Ureke, ma. Eh? Mama, Anete niwe mwana mwiza Ntabwo muzabana. ku isi no mu Ntabwo ijuru. muzabana, urumva? Ma, ngaho basi Uzazana mbabarira. umukazana muzima. Ma, mbabarira. Kuzana ba Basi ararushya avuye mu kazi, kandi mama hari ahantu yari agiye. Mbabarira basi muherekeze ugende. Umuherekeze? Ararushye, basi ndagukingurira. Wowe usanzwe umperekeza? Ni ukuri ndagukingurira, ngaho mbabarira mukingurire basi, sibyo? Nta bwenge Bro, mugira. ngaho urira ako Nta bwenge mugira habe namba. Ni ukuri nta kibazo. Nimba utangiye kumushyigikira Oya, nawe si ndabashyira mu ukumushyigikira, gatebo ararushye. mwembi mwembi. Ararushye, ashobora kuza guhubuka akakubwira nabi, ararushye. Ambwira nabi njye naramubyaye? Sorry basi. Naramubyaye? Bro. Uzakora ibyo nkeneye, ntabwo uzantegeka muri uru rugo, uri kunyumva neza? Ntuzansuzugure. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you.